cyubwo abantu barimo baramena umuceri eh abantu b'igikondo baba ni imodoka agenda barimo barayivuga na Evan oya none se Kevin yakwitsimba igikondo ubundi neze axe ari tsimba igikondo hari umuntu yibye ari tsimba igikondo se hari umuntu yibye spray ya de baravuze ko ari ibereye muri Oman yari muri Oman none se yari tsimba igikondo yihisha ndese iyo kipe ari yihisha ndese ntubwire yabonanye na Rayo yabonanye na Rayo aravuga ati ngenyeneye miliyoni byibura esheshatu abantu bajye kuri channel yacu ya YouTube no kuri TV 10 ngira ngo muramubona muhire Kevin Rooney maestro Alcantara mukinyu ukomeye cyane iyo ni umukinyu ukomeye cyane urumva we arakubwira ngo sinemera uburyo mashami anshyira hanze agashyira haruna mu kibuga igihe cyanjye cyo gukina niki sinzi mpamva atanshyiramo urumva abonana nabo ariko umuntu wabigiyemo ni umuntu usanzwe agurira Rayon Sports abakinyi n'ubundi ugira amafaranga menshi Prosper urumva urumva kare arabafasha amaze baravugana na Kevin bavuga ati nge nkeneye miliyoni 6 Rayon Sports igiye guhaguruka ihagurukiye muri ebyiri izo ebyiri ebyiri kare yahise yifata mu mutwe aravuga miliyoni ebyiri ngewe aravuga ngo mugende mu bitekerezo muzambwire nimugoro wahitaza ibihuhwa ngo asinye muri Rayon ndabwiye abantu mwaretse kwimena inda nababwiye ko Kevin yaje ntahamaze icyumweru mwitonde hanyuma Kevin rero ubundi dore Kevin ari businye kare nahana ngiye kumenamo amakipe atatu abantu barishabikira kipe ya mbere kwisonga nyamukandagira mu kibuga kikarasa imitutu APR taifa ya Tanze akantu ka karuna ariko nisezita eka iyo zo batuje kare ariko sezita kubera iki bamufasha kipe ya kabiri iza kwisonga ni kipe bita Murera Rayon Sports mukanya bakamba kabije barahamagara baringinga kare uzi jambo bababwiye mukanya umuhagarariye yababwiye ngo muwe mutegereje turabasubiza iyo tegereza harahana igiye kuri miliyoni zabo ebyiri oya bageze bavuga bati twemeye wowe turare buryo twumvikana bemeshatu besheshatu bemeye bati twe turi tayari